Muraho neza abakunzi bacu bahora badukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuba tuje gusohora ikizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ese ni ukubera iki tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa? Ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizami kimwe kimaze gukorwa, wagerwaho mu kizami cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse byo mwa kino kizami kimwe umaze gukosora, ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ugerweho ukore rimwe udutsinde ikintu busabwa nukubona kugihe kino kizami kiba kimaze gukorwa, kugira ngo ujye uhita ukibonera ku gihe. Mbere yuko ureba ino video ujyaho hasi umukara handitse ngo subscribe ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda ikintu cyose nshyizeho ni icyatuma ujya mu kizami ugakora rimwe uhita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, yaba aya masomo ngenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, byaba bino bibazo nkunda gupostinga biri gukunda kuza mu kizami. Rero kanda subscribe kugira ngo ibyo byose nijya mbishyiraho ujye uhita ubibonera ku gihe kandi bitakugoye. Ushaka kode twandikire kuri 0789 935 16 tubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufashe kubona kode mu gihe gitoya aho waba uri hose mu gihugu, tuguhe n'imyitozo iratuma witegura neza. Ukeneye kwiga uri kureba bitakunda ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa se uri hafi ariko ufite akazi katakunda ngo uze twigane mu ishuri, turakwigisha mu buryo bwa online, aho uduha amasaha abonekaho ku munsi yageze turaboneka. Tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bikunda kuza twakwigishwa zakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwani cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 335 ibyo byose tubibafashemo. Ukeneye ko twigana turi kumwe koresha iyo nimero. Ukeneye ko tuguhugura warigishije ariko ushaka ko tuguhugura umunsi umwe cyangwa ibiri, koresha iyo nimero. Ukeneye ko tukwigisha mudasobwa, koresha iyo nimero 0789 16 tuze tukwigishe ugende ukore rimwe uhite utsinda. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndizera ko wamaze gufata agakaramu, ndizera ko wamaze gukanda subscribe aho hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo iyo umuvuduko w'ibinyabiziga bidapakiye ushobora kurenga kilometero 50 mu isaha ahateganye, bigomba kuba bifite ibikoresho byone byumvikana mu ntera. Nukuvuga ngo cyavuziho n'ikiri mu ntera imwe mwizi bagiye kuduha ukaba wabyumva. Mu yihe ntera? Ari mu metero 100, mbega mu metero 200, se mu metero 50, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo metero 150. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, ibibazo biragaruka. Ni ingenzi ko wajya urabonera ku gihe kino kizami cyo kimaze gukorwa. Kanda subscribe hasi. Rero ndakeka ko icyo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko icyo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano icyo cyukuri nta kindi ni se metero 50. Bino binyabiziga biba bishobora kurenga umuvuduko wa kilometero 50 mu isaha ategamye, agomba kuba bifite ibikoresho byone byumvikana mu ntera ya metero 50. Cyavuziho n'ikiri muri metero 50 ukaba wabyumva. Murabizi nka velomoteri yo igira ibikoresho by'ihoni byumvikana mu ntera ya metero 20. Ubwo nikiramuka kije mu kizame urakora mu kanya kwaza ngo nike kinyabiziga kigira ibikoresho byone byumvikana mu ntera ya metero 20, uhita uhitamo velomoteri. Hano ho duhisemo se ivuga ngo metero 50. Hano ho tuyanditse ku gapapuro. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo za autobisi zigenewe gutwara abanyeshuri zo gushyirwaho amatara birasa n'icunga rishije amyatsa kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda. Ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira. Zino za autobisi zigenewe gutwara abanyeshuri, niba tubwiye ngo aba banyeshuri bangana bate, hari igihe harimo n'incuke. Rero zishyirwaho amatara abiri asa n'icunga rishije amyatsa kugira ngo yerekane ko zihagaze mu gihe wenda baparitse, no kwerekana ko bagomba kwitonda. Abandi bagomba kwitonda mwebwe muri gutwara ibinyabiziga, mwebwe abayobozi b'ibinyabiziga muri kuza musanga iyo autobisi. None ayo matara ashobora gushyirwaho ku buhe buryo? Amatara birashyirwa inyuma
mbega ngo amatara abiri ashyirwa imbere, se ngo rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo B na C ni ibisubizo by'ukuri. B amatara abiri ashyirwa imbere, na C rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma, bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Aho ni kuri D. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cyandike ku gapapuro. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma. Kubera iki rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma? Rimwe rishyirwa imbere kugira ngo abari guturuka imbere iyo otobisi baze kubona ko ihagaze, irindi rigashyirwa inyuma ariko n'abari guturuka inyuma yayo bamenye ko bagomba kwitonda. Dore wahisemo C, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba hose mu gihugu. Fata telefoni yawe utwandike cyangwa uduhamagare, ni kuri 0789351626, tuze tukwigishe ugende ukore rimwe uhite utsinda. Murabizi niyo ntego yacu. Ukeneye kode ibyo byose tubigufashamo, twandike cyangwa uduhamagare rero kuri iyo nimero. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo nibura ikinyabiziga gitegetswe kugira uduhanagura kirahuri tungahe? Ukabona imvura iraguye, ukabona hari utuntu turi guhanagura ikirahuri. Nibura ikinyabiziga kiba gitegetswe kugira tungahe rero? A ngo 2, B 3, C 1, D nta giso cy'ukuri kirimo. Yo uvuze ngo nta giso cy'ukuri kirimo, niba ari bwo bwa mbere dukosora ikizame, bashatse kuvuga ngo A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C. Nibura ikinyabiziga gitegetswe kugira uduhanagura kirahuri kamwe. Hari icyo uzabona gifite 2, hari icyo uzabona gifite 3, ariko nibura kiba kigomba kuba gifite kamwe. Ndakeka ko uramutse utamo C, ndizera ko wari wamaze kuyandika ku gapapuro. Uri gukosora kino kizame ukabona hari ikintu kikugoye, ucyandika muri comment ugakanda subscribe, nkagutegurira iryo somo nkarishyiraho. Murabizi n'amasomo nashyizeho ni mwebwe mwagiye muyansaba. Ikibazo cya kane kikabaza ngo icyapa gisobanura ibi bikurikira. Icyapa gifite iyihe shusho? Ese urabona kino cyapa gifite ishusho y'uruziga, uri kubona ari impande 3, uri kubona ari impande 4. Ibyo nibyo bita ishusho y'icyapa. Kino cyapa cyo kikaba gifite ishusho y'uruziga, mwese muri kubibona, uru ni uruziga. Umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ari umutuku n'umukara. Kikaba gisobanura ibi bikurikira. Ngo birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga. B ngo utambuka mbere y'uko ibinyabiziga bituruka aho ujya. C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari igiso cy'ukuri, ndetse na B ikaba ari igisubizo cy'ukuri. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese kino cyapa gisobanura iki? Tekereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hari igiso cy'ukuri nta kindi ni B, gutambuka mbere ko ibinyabiziga bituruka aho ujya. No kuvuga ngo kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. Uri kubona urebeye kwa bino birango, iburyo mwe muri kujya imbere muri mu mutuku, ariko baza bagusanga bari mu mukara. Haratambuka mbere ibinyabiziga biri guturuka aho wowe uri kujya. Ibiri guturuka aho wowe uri kujya ni biriya biri kuza bigusanga. Niyo mpamvu abaza bagusanga bari mu mukara, mu gihe uri kujya imbere uri mu mutuku. Ubwo abemerewe gutambuka mbere ni bariya bari mu mukara bari kuza bagusanga. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. Murabizi tugira amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka, ibyapa biranga, n'ibyapa byo gutambuka mbere. Kino rero kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. So ku YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, urebera video nawe ukoreye amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda, uramara kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo iki cyapa kivuga. Icyapa gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ari y'umweru n'umutuku. Kikaba kivuga iki mu byapa byo ku mihanda? Ari ngo iherezo ryo gutambuka mbere.
mbega ngo gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya. Se ngo gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni se gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Hari abantu rero bakunda kwitiranya ino B n'ino C. Hari ugutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya, aricyo cya cyapa turangije cyari gifite ishusho y'uruziga. Abatambuka mbere ni abari guturuka aho wowe uri kujya, aho ni kuri B, ni kuri cya kindi cyo hejuru duhiseho. Kino cyapa cyo ku kibazo cya gatanu kikasobanura ngo gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere, wowe uratambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka imbere yawe. Niyo mpamvu uri mu mweru, abaza bagusanga bakaba bari mu ki, mu mutuku. Murabizi mu byapa byo gutambuka mbere nta na kimwe kiba gisa n'ikindi. Niyo mpamvu ari ingenzi ko wagenda kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV ukareba iyo video nagukoreye. Wabona utari kuyibona ukanyandikira kuri WhatsApp nkayiguha mu gihe kitarenze iminota 2. Ndakeka ko hano igiso cy'ukuri ari cyo se wari wamaze kugihitamo. Ndizera ko wari wamaze kwandika ku papuro. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo umuyobozi ubonye ko hari undi umukurikiye ashaka kumunyuraho agomba kubahiriza ibi bikurikira. Uri kugenda mu nzira nyabagendwa, urebye inyuma yawe cyangwa urebeye mu tureba nyuma tw'ikinyabiziga cyawe, ubonye ko hari umuyobozi w'ikinyabiziga ushaka kukunyuraho, cyangwa se ari byo mwita mu ndimi z'amahanga ngo ushaka kudepasa. Rero weho uba ugomba gukora ibi bikurikira. Gukora iki rero? Ari kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda, mbega ngo kongera umuvuduko. Se ngo guhagarara, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo A na C nibyo bisubizo. A kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda, na C ugahagarara, bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Aho ni kuri D. Wowe hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndizera ko wamaze kugihitamo iso cy'ukuri, ndizera ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, kwegera iruhande rw'iburyo. Wegera iruhande rw'iburyo kubera ko kunyuranaho bikorerwa ibumoso. Kubera ko bikorerwa ibumoso, uregera iruhande rw'iburyo kugira ngo umuhe umwanya uhagije mu gihe araba agiye kukunyuraho ibumoso. Niyo mpamvu duhisemo A, kwegera iruhande rw'iburyo. Niyo mpamvu tuyanditse ku papuro. Turi wahisemo, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo icyapa kigizwe. Iyo bagiye kukubaza icyapa kigizwe n'iki, bashobora kukubaza ishusho yacyo, ubuso bwacyo, ibirango bisute, umuzenguruko usute, biterwa n'icyo cyapa ukuntu kimeze. Kino cyapa noneho kigizwe n'iki? Ari ngo ishusho mpande eshatu, ubuso ubururu. Mbega ngo ishusho mpande eshatu, ubuso umukara. Se ngo ishusho mpande eshatu, ubuso umweru. Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aho ni kuri D. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi rero. Kino cyapa urabona kigizwe n'iki? Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Iso cy'ukuri nta kindi ni C. Ishusho ni mpande eshatu, ubuso ni umweru. Uru ntabwo ari uruziga, iyi ntabwo ari mpande enye, ni mpande eshatu. Ubuso muri kubona ko busa umweru. Murabizi biro byapa ukunda kwibaza haba mu buryo bw'amagambo cyangwa mu buryo bw'amashusho. Ni ingenzi rero ko wasura ku YouTube channel yanyu, aho ugize ikibazo ukajya umbaza nkagusobanurira. Serivisi yo gusobanura ikibazo waba wagize mwa kino kizame no mu bizame biba byarakozwe mbere iba ari ubuntu. Ndakeka ko wewe waramuzamo se ishusho mpande eshatu, ubuso umweru. Ndizera ko wari wamaze kwandika ku papuro. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikorwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura. Ntibishobora gukurura iki? Ngo ibinyabiziga birenze kimwe. Mbega ngo ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri. Se ngo ibinyabiziga birenze bibiri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo B na C nibyo bisubizo by'ukuri. B na C nibyo. B ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri, na C ibinyabiziga birenze bibiri. Bikaba ari ibisubizo by'ukuri. None wowe hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Ntibishobora gukurura
ibinyabiziga birenze bibiri. Dore wahisemo se, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Nkwibutsa gukanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda, ujye uhita ukibonera ku gihe. Murabizi gukora rimwe niyo ntego yacu. Ikibazo cya munani kikabaza ngo ugeze mu masangano y'umuhanda aho usanga ibimenyetso bimurika bidakora, wakora iki mu gihe umukozi ubifitiye ububasha guhaye iki kimenyetso? Ugeze hari ahari ibimenyetso bimurika aribyo mwita ngo ni feruje, usanze bitari gukora, ari amatara atatu bikoresha atari gukora, ariyo umutuku, umuhondo n'icyatsi, ugasanga ntabwo ari gukora. Ariko ukasanga umukozi ubifitiye ububasha, ashobora kuba ari nk'umupolisi cyangwa se ari nk'undi muntu umukorerabushake, ariko aba afite ibibaranga, akaguha kino kimenyetso. Uba ugomba gukora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Ari gukata ibumoso gusa, mbega ngo ukata iburyo gusa ugakomeza imbere, se ngo guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo kongera komeza imbere gusa. Ugomba gukora iki? Uba ugomba kwitwara ute? Tegereze neza, usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri cyandike ku gapapuro. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Iso cy'ukuri nta kindi ni se guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto. Kubera iki uba ugomba guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto? Hariya ahantu hari ibimenyetso bimurika akenshi hakunda kuba ari mu nkomane, hahuriye imihanda myinshi ijya mu byerekezo bitandukanye, ku buryo hatagize umuntu uza ubifitiye ububasha ubayobora, habaho impanuka nyinshi. Rero mu gihe aguhaye kiriya kimenyetso uhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto, hari abandi aba yemereye. Ndakeka ko waramusamo se, ndizera ko waramuskandika ku gapapuro. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo igihe imodoka iparitse ku nkengero z'umuhanda mu gihe cy'ijoro, arangwa imodoka igomba kuba ifunze. Mbega ngo umuntu ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga agomba kuba yicaye mu mwanya w'umuyobozi. Se ngo amatara yo guhagarara umwanya munini aguma yaka, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza, usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri cyandike ku gapapuro. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Handitse cy'ukuri nta kindi ni se amatara yo guhagarara umwanya munini aguma yaka mu gihe ikinyabiziga cyawe giparitse ku nkengero z'umuhanda mu gihe cy'ijoro. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga ugenda inyuma y'ikinyabiziga gitwara abagenzi gihagaze gikuramo cyangwa gishyiramo abagenzi agomba. Uri kugenda inyuma ya bisi iri kugenda ikuramo abagenzi ishyiramo abayobozi. Ese uba ugomba gukora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri inyuma y'icyo ngicyo kiri kugenda gikuramo abagenzi kishyiramo abandi? Arango kunyuranaho ibumoso, mbega ngo utegereza yihanganye. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, kunyuranaho ibumoso cyangwa se agategereza yihanganye, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza, usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni A, ni ukunyuranaho ibumoso, kuko ntiwajya uragitegereza, ahubwo unyuranaho ibumoso kuko kunyuranaho bikorerwa ibumoso. Ndizera ko waramusamo A, ndizera ko waramuswe yandika ku gapapuro. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo igihe umuyobozi w'ikinyabiziga atwaye mu muhanda urombereje w'ibice byinshi, agomba kugendera mu kihe gice cy'umuhanda? Murabizi hari igihe umuhanda ufite igice cy'iburyo n'icy'ibumoso. Ese uba ugomba kugendera mu ruhe ruce rw'umuhanda mu gihe uri kugenda mu nzira nyabagendwa? Arango kugenda mu gice icyo ari cyo cyose kirimo ibinyabiziga bike, haba ibumoso haba iburyo, ahari ibinyabiziga bike akaba ariho ugendera. Mbega ngo kugenda mu gice cy'ibumoso keretse ushaka gusohokera iburyo. Se ngo kugenda mu gice cy'iburyo bw'umuhanda keretse ushaka kunyuranaho, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo nta gutwarira mu ruhande rw'iburyo bw'umuhanda kuko hagenewe imodoka nini. Hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza, usubizanye ubwitonzi. Mbibuza ko kode ziri kuboneka waba urose mu gihugu. Fata telefone yawe twandikire kuri WhatsApp cyangwa se uduhamagare, ni kuri 0789 35 16 26
ahasigaye tubigufashe mugende ukore rimwe widutsinda. Murabizi gukora rimwe niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Ndakeka ko rero hano ugiye guhitamo iso cy'ukuri, ndakeka ko ugiye kucyandika ku gapapuro. Iso cy'ukuri nta kindi ni se ukugenda mu gice cy'iburyo bw'umuhanda keretse ushaka kunyuranaho. Murabizi ukinjira mu muhanda uhita ukoresha uruhande rw'iburyo, ariko iyo ushaka kunyuranaho uba wakoresha rura ruhande rw'ibumoso. Ndakeka ko waramutamo se, ndizera ko wari wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo uburemere ntarengwa bwemewe ntibushobora kurenga 1/2 cy'uburemere bw'ikinyabiziga gikurura nubwo umuyobozi kuri romoroki zikurikira. Uburemere ntarengwa bwemewe ntibushobora kurenga 1/2 cy'uburemere bw'ikinyabiziga gikurura nubwo umuyobozi kuri romoroki zikurikira. Kuzihe romoroki? Ngo romoroki ifite feri y'urugendo. Mbega ngo romoroki idafite feri y'urugendo. Sega ngo romoroki itarenza kilogarama 750, mu gihe kuri dare kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese wowe hano urabona igiso cy'ukuri cyanyacyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye? Tekereze neza usubizanye ubwitonzi igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kuramura turi buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanyacyo amaze kucyandika ku gapapuro. Handitse cy'ukuri nta kindi ni B, romoroki idafite feri y'urugendo. Ndakeka ko waramutamo B, ndizera ko waramaze kwandika ku gapapuro. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini ahakurikira. Hari ahantu ugera ikinyabiziga kikaba cyahagarara umunsi wose, kikaba cyahagarara amasaha 5, ariko hari ahantu biba bibujijwe ko wahaparika ikinyabiziga cyawe umwanya munini. Hehe? Ari imbere y'ahantu hinjirwa hanasohokerwa n'abantu benshi. Mbega ngo mu muhanda aho ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo idacagaguye. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ubwo A ikaba ari igiso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari igiso cy'ukuri. Mugiye kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanyacyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Ikinyabiziga kiba kibujijwe guhagarara umwanya munini. Hehe? Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, ariko hari igihe ubona bahisemo A gusa kandi ukabona ikibazo neza neza kibaza gutya. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze kuri B ngo mu muhanda ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo icagaguye, uhitamo A gusa. Bavuga ngo mu muhanda ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo idacagaguye, ugahitamo C. Ubwo niba bavuga idacagaguye uzahitamo C, niba bavuga imirongo icagaguye uzahita uhitamo A gusa, niyo izaba ari igisubizo cyanyacyo. Ibyo byose mba ngomba kubikubwira hakiri kare kugira ngo nuhura nabyo wowe ufite amakuru uhita ukora rimwe uhita utsinda. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo iyo nta mategeko ahugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zikoreshwa nk'amavatiri y'ifasi cyangwa amatagisi zifite uburemere bwemewe butarenga kilogarama 3500 ni ubuhe? Ari ngo kilometero 60 mu isaha, B kilometero 40 mu isaha, C kilometero 75 mu isaha, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo kilometero 20 mu isaha. None hano urabona igiso cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko igiso cyanyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C, kilometero 75 mu isaha kwa ino mavatiri y'ifasi. No zino modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange aba ari kilometero 60 mu isaha. Noneho ziriya modoka zidafite ibizubuzo kwiceka kubera ko ariko zakozwe aba ari kilometero 25 mu isaha. Noneho kuri za velomoteri atari munsi umuvuduko ntarengwa wazo aba ari kilometero 50 mu isaha. Ibyo byose mba ngomba kubikubwira kugira ngo nuhura nabyo ube ufite amakuru uhita ukora rimwe uhita utsinda. Murabizi niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Ikibazo cya 16 kibaza ngo iyo itara ry'umuhondo rimyatsa rikoreshejwe mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro rishyirwa hagana he? Ari ngo kuri buri nzira. Mbega ngo hagati y'amasangano, se mu buryo bw'amasangano, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A kuri buri nzira na B hagati y'amasangano ni ibisubizo by'ukuri.
hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndizera ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. A ni igisubizo cy'ukuri kuri buri nzira, ndetse na B ni igisubizo cy'ukuri no hagati y'amasangano. Ndakeka ko rero wowe warazitamo D, ndizera ko waramusaniye ku gapapuro. Wari wahisemo A ni igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha, wari wahisemo B kiba ari igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha, uba ugomba guhitamo D ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri, ko mu kibazo cyacu dufitemo ibisubizo bibiri. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 17 cyabaza ngo ibimenyetso bimurika byerekana uburyo bwo kugendera mu muhanda ko ibinyabiziga bishyirwa iburyo bw'umuhanda ariko bishobora no gushyirwa ibumoso cyangwa hejuru y'umuhanda. Murabizi ibimenyetso bimurika cyangwa se ibyo mwita ngo ni feruje biba bigomba kujya iburyo bw'umuhanda, ariko ku bantu batembereye cyane cyane hano mu mujyi wa Kigali mbona ko hari ibiba bimanitse hejuru y'umuhanda cyangwa se ukabona babishyize n'ibumoso bw'umuhanda. Kubera iki rero bashobora kubishyira hejuru cyangwa ibumoso? Ara ngo hakurikijwe icyerekezo abagenzi bireba baganamo. Mbega ngo hakurikijwe icyo ibyo bimenyetso bigamije kwerekana. Se ngo kugira ngo birusheho kugaragara neza, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo hari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni se, aba ari ukugira ngo birusheho kugaragara neza. Usibye na bino bimenyetso bimurika n'ibyapa n'ibimenyetso byo mu mihanda byose bishyirwaho kugira ngo birusheho kugaragara neza, niyo mpamvu duhisemo se, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo ikinyabiziga cyose cyangwa ibinyabiziga bigenda bigomba kugira, kugira ngo ikinyabiziga kigende kiba kigomba kugira iki? Ara ngo umuyobozi, mbega ngo umuherekeza. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, umuyobozi n'umuherekeza ni kuri se. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ubwo A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, umuyobozi. Kugira ngo ikinyabiziga kigende kiba kigomba kuba gifite umuyobozi, ntabwo ari mu nzego runaka, oya. Niba ari imodoka umushoferi, niba ari ipikipiki umumotari, nibyo bita abayobozi b'ibinyabiziga. Ndakeka ko waramusamo A, ndizera ko waramusandika ku gapapuro. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo ubugari bwa rumoroki ikuruwe n'ibikinyamitende 3 ntibugomba kurenza ibipimo bikurikira. Ibihe bipimo? Ara ngo santimetero 75, B ngo santimetero 125, C ngo santimetero 265, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. A ntabwo ari igisubizo cy'ukuri, B ntabwo ari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ntabwo ari igisubizo cya nyacyo. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajijwe uyu munsi kirabaza ngo kunyuranaho bikorerwa, cyangwa ibyo mwebwe mwita mu ndimi z'amahanga ngo ni ukudepasa. Kudepasa bikorerwa he rero? Ara ngo mu ruhande rw'iburyo gusa, mbega ngo igihe cyose ni ibumoso. Se ngo iburyo iyo unyura ku nyamaswa, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kunyuranaho bikorerwa he? Kudepasa bikorerwa he? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hari abantu benshi bahita bahitamo B bakavuga ngo igihe cyose ni ibumoso. Oya, ntabwo igihe cyose ari ibumoso, kubera ko kunyuranaho ubundi bikorerwa ibumoso. Ariko iyo bavuze ngo igihe cyose ni ibumoso,
uhita uvuga ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ndizera ko waramutse mode, ndizera ko waramutse yandika wa papuro. Ndakeka ko kino kizame dukosa ari ikintu kigufashije, kanda subscribe hasi kugira ngo ikintu cyose kizaho ujye tukibonera ku gihe kandi bitakugoye, utarindiye ko bagenzi bawe bagusharinga link kandi nawe ufite smartphone. Ukeneye kwiga twandikire utubwire uburyo ushaka kwigamo. Ese ushaka kwiga turi kumwe cyangwa ushaka kwiga mu buryo bwa online? Ibi byose tubigufashamo aho waba uri hose mu gihugu. Ukeneye kode nziza n'imyitozo iyiherekeza kugira ngo urusheho kwitegura neza, twandikiye kuri 0789 35 16 tubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, tubigufashemo. Nawe ugenda ukorera imwe ututsinda. Ibibazo bikunda kugaruka, ni ingenzi ko wajya ubonera ku gihe kino kizame kiba kimaze gukorwa ukagikosora. Wagira ikibazo ukanyandikira cyangwa ukamamagara nkagusobanurira, serivisi yo kugusobanurira iba ari ubuntu. Hari isomo ukeneye ko nkwigisha, ryandike muri comment ukande subscribe nditegure kugira ngo ndishyiraho uzahita uribonera ku gihe. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda. Nabonye hari abantu bajya bambaza nimero yanjye ngo yo kunguriraho amazi, ni 0789 ubundi tugakomeza n'insinzi. Gukora rimwe niyo ntego yacu. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza.